Fani abajije umwana we Derek, aramubaza ati: "Ariko ubundi ko mbona uriya mutonto aza mukamwishimira, nkabona mbese muhora mushaka kaza ahangaha, ubundi muramukunda?" Ngira ngo mwabyumviye igisubizo umwana we yamuhaye, kuko yahise amusubiza ati: "Turamukunda cyane," ati: "Ahubwo se wazamubwiye akaza tukibanira ahangaha?" Ngira ngo murabyiyumviye neza ko n'aba bana bamukunda cyane, aje ahangaha nta n'ikibazo cyaba gihari, kuko bamukunda cyane. Ariko ngira ngo murabyiyumviye neza ukuntu mama wa Derek amusubije, ahise amusubiza ati: "Uriya muhungu rwose ntago yaza kuba ahangaha kuko ni uwo mu bakire, kandi urukumva ntago yaza hano kuko ni uwo mu bakire, yaba arimo kubangamirwa, ntago byakunda." Ngira ngo murabona ko n'aba bana bamukunda cyane. Mwabyiboneye ukuntu yabazaniye impano, akabazanira imyenda ndetse n'utugurude two kujya banyweramo amazi. Ngira ngo murabona ko aba bana Victor abiyumvamo cyane, ndetse yanabakunze, aricyo gituma akomeza gukunda Fani, kubera ko n'aba bana abakunda cyane. Ese muratekereza bizaba bizagenda bite uru rukundo rwabo? Muratekereza Fani azaba yakwemera gushakana na Victor, ko twiyumviye neza ko bikomeza kugenda bigorana, aho Fani yabeshe Victor ko abana n'ubwandu bwa sida, ariko agira ngo Victor abe yava ku izima, abe yamureka? Ariko Victor aravuga ati: "Ngewe ikibazo cyose waba ufite nakwemera, ntago nabasha kuba nakwanga kuko ndagukunda cyane, ndetse n'abana bawe ndabakunda cyane kandi nababera umubyeyi." Fani rero yumvise ukuntu yari abeshe Victor ko abana n'ubwandu bwa sida, yumva nta n'icyo binamubwiye, aravuga ati: "Ubwandu bwose waba ufite, indwara iyo ari yo yose nakwakira, ntago napfa kuba nakureka kuko ndagukunda cyane." Ahita ahitamo kuba yamubwiza ukuri, aramubwira ati: "Burya nakubeshaga, ubwo bwandu nta n'ubwo mfite, nuko nagiraga ngo ube wandeka, ariko ndi kubona byanze." Abo bana rero bari bagiye kuba bakwigera imyenda, bahise bagaruka basa neza bambaye. Nibwo Fani yahise avuga ati: "Rwose urakoze cyane," ati: "Aba bana ndi kubona ubakunda cyane," ati: "Ndi kubona uhavamo umugabo mwiza." Victor yahise amusubiza ati: "Rwose n'ibitari ibingibi nzabikora, noneho nunkunda nzarushaho, nzakora n'ibirenze ibingibi." Ngira ngo murabona ko Fani atangiye kuba yakwemera gake gake, ariko sinzi niba bizashoboka na mama wa Victor uri hariya, kuko ibi bintu turabona ko rwose bitapfa kuba byabashobokera ngo babe bakundana ndetse banabane, kuko mama wa Victor yanga abakene kubi, kuko aba ashaka ngo umuhungu we abe yashakira mu bakire bene wabo. Ariko se ko tubona ko mushiki wa Victor muto ari we umushyigikiye wenyine, avuga ati kuva uwo mugore asenga, nta ribi, ndamugushigikiye kandi turi kumwe, ndagushigikiye. Muratekereza ubundi bizaba byagenda bite, ko tubona nta wundi muntu umushigikiye, bose bagenda bamurwanya? Ese bizaba byagenda bite, guys? Reka mbasabe kugira ngo mudusangize ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibi bintu muri kubona bizagenda ndetse n'ukuntu muri gutekereza biri buze kuba byagenda. Mubitwandikire muri comment kandi mukomeza gukanda subscribe hano kuri channel. Ndabakunda cyane, duhurire mu kindi kiganiro. Ciao ciao, nawe utaha.